Guceceka ntacyo bimaze iyo umuntu ntacyo akirengera. Inkuru y'incamugongo itugezeho mu kanya yuko umuvandimwe dukunda cyane, Abanyarwanda benshi bakunda, Kizito Mihigo, Inkotanyi zimaze kumwica. Ariko mu by'ukuri amakuru turayafite yuko atapfuye uyu munsi, nubwo aribwo babivuze. Mu by'ukuri yishwe urw'agashinyaguro ku wa gatandatu ushize. Amagambo yahise anza mu mutwe maze kumva iyo nkuru yanzengereje ni amagambo yo muri Bibiliya. Nibutse cyane cyane aho Uhoraho Imana yabwiye Gahini amagambo akarishye, imaze kumenya ko amaze kwica umuvandimwe we. Kwica Kizito Mihigo muri kiriya gihugu cy'u Rwanda, hari umuntu umwe wenyine wafashe kiriya cyemezo. Uwavuga ibindi yaba atazi u Rwanda. Ni Paul Kagame wenyine, perezida cyangwa ingirwa perezida w'u Rwanda muri iki gihe, kuko umushumba wica intama nta mushumba urimo. Umuntu wita perezida wica abana, wigize nta mpuhwe, nta muperezida urimo. Amagambo yanje mu mutwe rwose namubwira mubonye muri uyu munota, mubonye muri uyu mwanya, ni amagambo nyine Uhoraho Imana yabwiye Gahini. Reka njya rero muri Bibiliya. Wakoze ibiki? Amaraso ya murumuna wawe wamennye ngaha aratabariza mu gitaka. Ubu ngubu rero ubaye ikivume ku butaka bwo bwasamye ukabwuhira amaraso ya murumuna wawe. Nuhinga ubutaka ntibuzongera kukurumbukira, uzahora uri inzererezi yangara ku isi. Ayo magambo ubu ngubu ntakira ya Gahini wa kera n'aya Gahini Kagame. Irindi jambo ryanjemo nanone ni iryo Yezu yabwiye Abafarizayi. Iryo jambo yababwiye riri mu Ivanjiri yanditswe na Matayo, umutwe wa 23, kuva ku murongo wa 33 kugera kwa 36. Yezu yarababwiye abo Bafarizayi kubera imico yabo mibi ati: mwanzoka mwe, mwanyoko z'impirimwe, muzarokoka mute igihano cy'umuriro w'iteka? Dore rero mboherereje abahanuzi, abanyabuhanga n'abigisha, muzica bamwe mubabambe ku musaraba, abandi muzabakubitira mu nsengero, mu masengero yanyu, mubameneshe mu migi yose. Bityo ariko muzaryozwa amaraso yose atagira ingano yamenetse ku isi, kuva ku maraso ya Abeli intungane kugera ku maraso ya Zakariya mwene Barakiya mwatsinze hagati y'ingoro n'urutambiro rwayo. Ndababwira ukuri, ibyo byose bizaryozwa ab'iki gihe. Aya magambo ni ayawe Paul Kagame, umaze kwica Kizito Mihigo w'inzirakarengane umuhora ubusa. Ndamutse mvugishije umutima wanjye nakubwira nti: pu, uzaba ikivume. Ndi umusasaridoti, uzaba ikivume kubera amaraso ya Kizito umennye, kimwe n'ay'abandi Banyarwanda b'inzirakarengane umaze imyaka 20 n'ingahe umena. Amaraso ya Kizito asa n'ay'abandi benshi cyane wamennye, ariko ni amaraso y'umurengera, ntabwo yari ngombwa aya maraso. Amaraso ya Kizito azakogame Paul Kagame, akokame, kandi ntakokame wenyine, n'urubyaro rwawe, kuko urica abana b'abandi, wigize mpekura ababyeyi. Nyina wa Kizito ari hehe ubu ngubu? Nyina w'abana bose wishe guhera muri 90 bari hehe? Bo ntabwo ari ababyeyi. Amaraso ya Kizito ndabikubwiye azakokame wowe n'urubyaro rwawe. Kuki mvuga ibi ngibi? Icya mbere ni uko Paul Kagame ariwe wafashe icyemezo. Nta wundi Munyarwanda wafata icyemezo cyo kwica Kizito, niwe wagifashe kandi wamuhoye ubusa. Kizito Mihigo njyewe muzi kuva kera, ni umwana namenye akiri muto, yiga mu seminari ntoya yahariye i Butare. Najyaga musura, hari abatabizi kuko yari akiri umwana nyine. Kuva nakumva indirimbo ye ya mbere iririmbwe mu kiliziya, navuye i Cyangugu njya kureba uwo mwana muto wigaga mu wa kabiri, njya kumureba, ndetse yari akiri mu wa mbere, ahubwo ngira ngo yari akiri mu wa mbere. Njya kumureba ndamusura, kimwe n'abandi ndakeka yigeze kubimbwira bamufashaga. Nanjye hari igihe najyaga nyuzamo nkamutwerera uko yabasha kugura impapuro zo kwandikaho izo ndirimbo, kuko kuva ku ndirimbo ye ya mbere yageze ku mutima. Nkeka ko n'abandi Banyarwanda benshi ariko byabagendekeye. Kizito Mihigo rero nubwo bitari ibintu bigaragara, ntabwo namurekuye, nakomeje kumenya amakuru ye uko yagiye akura, aho yagiye kwiga. Twakomeje kujya tumenya amakuru ye nk'abavandimwe. Aho agereye no mu buroko. Ntabwo twamureze, twakomeje kumenya amakuru ye, twakomeje kuyakurikirana. Amaze gufungurwa mwamushyize mu kato kugira ngo mumukase, niko Abafaransa bavuga, kugira ngo mumwicishe inzara, mwamuhaye akato. Amakuru ye ya nyuma mperuka n'ejo bundi ku munsi wiswe ngo Intwari, ubwo Nyumba Kumi w'aho atuye yamutumagaho ngo naze aririmbe, ngo afashe abandi benegihugu ngo kwizihiza intwari. Kizito yaremeye, ndetse hari n'undi muhanzi wamuherekeje, muzamubaze, araririmba kuko baryohereza abaturage bari bahari. Nyuma naje kumenya amakuru ye nyine, menya ko nyine ati: "Dore niho ngeze, nsigaye ndirimbira Nyumba Kumi. Njye wigeze kwicara aho Perezida wa Repubulika ari, noneho aho bangejeje nyine nuko ngomba kuririmbira Nyumba Kumi." Icyo gihe naraturitse ndaseka, kuko nta ibibi bisekwa nk'ibyiza, ariko sinari nzi ko ari bupfe, sinari nzi ko ari burare yishwe urwo agacinyaguro. Muri iyi minsi mwaramushinje ngo yaragiye guhunga. Ese niba guhunga ari icyaha, ubundi mwahereye kuri abo bakabari be n'abo baminisitiri bawe bose bohereje abagore n'abana bakaba bibereye hanze, kuki ari Kizito ugomba kubizira niba yaranabitekereje mu mutima we? Ese guhunga ubundi byabaye icyaha ryari? Dore we ko atanahunze, yifuje yenda no guhunga, kandi ni uburenganzira bwe. Ese ubundi yahungaga iki? Niba mwaramuvanye muri buroko, mwebwe ngo mwarokoye Abatutsi da, mwebwe mwigize les sauveurs des Tutsi. Uriya mwana uko yarokotse ninde ubiyobewe? Aho mwakamurengeye, dore muramumenera amaraso, mu gihe ari mwebwe mwakagombaga kumumenya. Mwaramufunze mumufungira ubusa. Ndeka mbibabwire, njyewe ndi umunyapolitike, Kizito ari umuvandimwe wanjye. Ntabwo nigeze mbona Kizito akeneye kujya muri politiki. Kizito ubutumwa bwe yarabuze, yari yarihaye ubutumwa bwo kwigisha impuhwe, bwo kwigisha ubwiyunge bw'Abanyarwanda. Ntabwo ari ikinamico yakinaga, ni ibintu yemeraga. Nta n'umunsi nigeze nganira nawe ibya politiki, kuko ikimushishikaje ni uwo muganda we yashakaga gutanga. Ariko mwantindiza Inkotanyi mwe, umuntu wabakoreye neza, akabaririmba, akagoragoza kugira ngo areko mwaba abantu kurusha Kizito Mihigo ninde koko? None muramwivuganye, none muramwirengeje. Ubu rero régime y'Inkotanyi yimennye inda, birarangiye, nta kindi gisigayemo. Abantu bazima bari barimo bashonda barimo, abantu bashoboraga gutuma mugira agasura k'abantu ni abana nk'uyu Kizito. None dore uko mubarangije. Kizito arazira iki? Kizito azize apartheid iri mu Rwanda mwashyizeho, ko mushaka kuvangura abana b'Abanyarwanda, cyane cyane Abahutu, ntibaba abantu, baba bazima, baba barapfuye. Kizito niwe mwana ukomoka mu bwoko bw'Abatutsi wenyine uhagaze ku mugaragaro aravuga ati: "Mwokabyaramwe." Aranabiririmba, abishyira mu ndirimbo ituje, abishyira mu ndirimbo y'Imana kugira ngo arebe ko mwakumva. Ati: "N'abo ngabo, abo Batutsi, abo Bahutu mwarimbaguye, nabo ni abavandimwe, ndabasabira." Yari ataragera ku rwego rwo kuvuga ko mwishe n'Abatutsi kandi nabo mwarabamaze, dore n'ikimenyimenyi nguyu. Ati: "Nabo ni abavandimwe, ndabasabira." Nicyo mumuhoye, ntabwo mushaka kubyumva ibyo ngibyo, ntimushaka umuntu uvuga ko Abahutu nabo ari abantu. Kizito aravuze ati: "Ni abantu, ndabasabira." Nicyo mumuhoye, nta kindi. Ibyo turabizi, n'abatari babizi babimenye. Ibyo kuvuga ngo yahinduye imico, nabonye hari inkota dukotanyi duto duto n'udutore tumukina ku mubyimba ngo yari yarahindutse, ngo yari yarataye umutwe. Kizito ni muzima. Kizito nta butungane, nta Munyarwanda umurusha ubutungane, cyane cyane mwebwe w'Inkotanyi z'inkozi z'ibibi mugiye kumara abantu, mwica n'abana nk'aba ngaba. Icyo azize nta kindi, ni gushaka guharanira bwa bwiyunge bw'Abanyarwanda, ubwiyunge nyakuri, atari bwa bundi mubeshya. Ntabwo dushobora kwiyunga abantu batareshya, ntabwo mushobora kwiyunga abantu batitwa abantu bose, tutitwa Abanyarwanda ku buryo bungana. Égalité devant le roi et devant la loi, nk'uko bene wacu bo muri za 50 na kangahe babivugaga. Ntabwo dushobora kwiyunga, ntabwo dushobora kuba mu gihugu kirimo amahoro musuzugura abantu, badashobora no kwibuka ababo, musuzugura Abahutu ko atari abantu. Kizito ati: "Nabo ni abantu, ndabasabira." Nicyo mumuhoye, nta kindi. Abahutu nabo ni abantu, ndabasabira. Reka rero mvuge ngo abiha gushaka gutesha agaciro isura ya Kizito, muribeshya. Kizito Abanyarwanda baramuzi kandi baramukunda, baramukundira ko yagaragaje umutima wa kimuntu, kavuga ati: "Nagize ibyago mu buzima bwanjye, nabaye imfubyi, nararokotse, nanjye ubwanjye narokotse urupfu, ariko reka twubake u Rwanda abantu bashobora kubanamo." Nicyo mumuhoye, nicyo mumwica, ntimushaka kubyumva. Murashaka gukomeza kuba Inkotanyi nk'uko mwami zisuzugura Abahutu, zica abantu, zikica Abatutsi badashaka kumva iyo mvugo. Ejo bundi Kabarebe yavuze ko azambuka imisozi akajya kujanjagura abahutu ngo bazi ubwenge, ngo n'abakoze n'amaboko yabo hakaba bafite imitungo. Kiziti ijambo rye rizahora riti: "Nabo ni abantu, ndabasabira, twese turi abanyarwanda kimwe." Nicyo mumuhoye, nicyo mumwiciye, nta kindi azize. Ngo yashatse kwambuka mu mupaka, ntawe yambutse. Niba yanashaka kuwambuka, ese umuntu ajya guhunga akagenda n'ibikapu nk'ugiye kuri aéroport? Uriya Kizito ngo agiye mu mitwe y'iterabwoba, ujya mu mitwe y'iterabwoba se ni kuri agenda? Mwibeshya mwangotanyi mwe, dore ko ikinyoma cyanyu muzapfana nacyo. Icyo ngira ngo nisabire Kiliziya Gatolika, abayobozi bayo bikure mu bwoba, batangire urubanza rwo gushyira Kizito Mihigo mu bamaritiri b'urukundo, mu bamaritiri baharanira ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda nyakuri. Bitangire none, bizabe ejo, Kizito azaba umumaritiri, azandikwa. Kizito niwe ntwari dushaka mu Rwanda ubu ngubu. Kizito niwe ntwari haguruka ikarenga ibyo mushukisha abana b'abatutsi, mubashuka ko ari bo banyarwanda bonyine, ko ibyiza byose by'igihugu ari ibyabo bonyine, akavuga ati: "Ariko na bagenzi banjye ni abantu." Kizito nicyo mumuhoye. Kizito nta kindi azira, nicyo mumuhoye. Muramuhora ko avugira abandi banyarwanda. Ndagira ngo nsabe abanyarwanda bitegereze cyane cyane abana b'abatutsi mushuka. Ubu se nanone interahamwe zishe Kizito ko ari izo zagowe? Interahamwe ni ukuvuga ngo abahutu nibo bamwishe ubu ngubu, nibo bamwishe, ntabwo ari mwebwe, ntabwo ari mwe mwamwishe kuwa gatandatu, umurambo we mugakomeza kuwukiniraho. Umva, reka nsoze. Ndagira ngo mbwire abanyarwanda bongere bumve indirimbo z'umuhanzi Kizito Mihigo. Ndagira ngo bamukunde kumurushaho kandi bamusabire Bikira Mariya umubyeyi w'ikibeho iwabo amwakire mu ijuru arambuye amaboko. Ariko ntabwo dusenga gusa. Ndagira ngo mbwire abanyarwanda murebe, inkotanyi zizatumara, inkotanyi zizatumara, si abantu. Inkotanyi zigize ba ruhekura ababyeyi, cyane cyane Paul Kagame. Ubu ngubu ni uvuga, ntagire uwo abeshyera, amenyereye kubeshyera abandi. Niwe wafashe icyemezo, niyo mpamvu musabira umuvumo nk'umusasaridoti kuri we n'abana be. Uko yica abana b'abandi, nawe abe bazahure n'umuvumo. Umusasaridoti afite uburenganzira bwo gufunga no gufungura. Ndabikubwiye Paul Kagame, dore aho nibereye. Icya nyuma ntabura kuvuga, murishuka kwenda Kizito mumufunze umunwa ko atazongera kuririmba, ko atazongera gutambutsa ubutumwa bw'ubumwe n'ubwiyunge. Muribeshya. Kizito yaravuze, yavuze kandi uko yababonye, yaragerageje kubyandika uko yababonye. Abafite ako kabanga muryumeho mwicecekere. Kizito muri iyi minsi azabwira inkotanyi, azakubwira Paul Kagame n'izo nkotanyi zawe, azabavuga uko ababwira abanyarwanda, ababwira amahanga. Mureke muzareba. Kandi ntabwo iryo banga ari ryo rifite njyenyine, hari benshi barifite, hari abavandimwe benshi barifite. Niba mushaka kuza kurireba iwanjye nta kibazo, muze, ariko hari abandi benshi barifite. Kizito azavuga, azakomeza avuga ubwiyunge, avuge n'uruhare mwagize mu gusenya kiriya gihugu. Azabivuga, ndabibabwiye. Ahubwo agiye kubivuga kuko ntiyari afite uburenganzira bwo kubivuga, noneho murabumuhaye, agiye kubivuga. Kizito Mihigo, Kizito Mihigo ariho kuko hakurya y'imva hari ubugingo. Nta heza nko mu ijuru. Kizito Mihigo, ugiye ukiri muto, ugiye ufite imyaka 38 gusa. Twakumenye ukiri mutoya, twaragukunze nk'abandi banyarwanda benshi. Ntabwo Paul Kagame akunzwe nk'uko wakunzwe, nta wundi munyarwanda ukunzwe nk'uko wakunzwe n'abanyarwanda, kuko waradufashije, wadufashije gusenga, wadufashije kuzirikana. Ugiye ukiri umwana muto, ugiye utabyaye, niko bakugize, bashatse ko ubuzima bwawe burangira gutyo. Ariko yenda abana wabyaye mu mutima no muri roho ni benshi cyane kurusha uko ubitekereza. Ruhukira mu mahoro, Nyagasani akwakire. Amina.